chima chimbese muduhumirondoro nitwa umurerwa Berthe nyo mazina yange datumbyara yitwaga Fondi Veniste mama yitwaga Mukankusi Arivera abo bose barapfuye mu gihe cya genocide urubatse ufite abana dubatse mfite abana babiri umukobwa n'umuhungu mfite n'umutware birumvikana watubwiraho wari utuye mu gihe cya genocide igihe cya genocide twari dutuye hano hirya ubu ni mu murenge wa Nyamiyaga muri aka karere nyine ka Kamonyi ariko mbere hari muri Mugina ni hano hirya gatoya hari muri Mugina wari umurenge wa Mukinga kagari kitwaga Nyarugenge icyo gihe ariko ubu ni muri Nyamiyaga bo muri iki gihe bahinduye nyine imirenge nda genocide iba sinari umwana cyane ariko ntago nigeze mbasha kumenya ngo uyu munsi ngo ni tariki n'iyi ngo uyu munsi ni kuwa kangahe ariko amateka y'aha hantu ni amateka akomeye cyane twebwe nk'abantu bari bahari cyangwa se baharokokeye uko bivugwa cyangwa uko byandikwa n'umubare w'abantu hari ntago twemeranywa nabo kuko twabiboneye twiboneye abahaguye twiboneye abahahungiye bari bameze nk'ubu bwatsi uko butsitse umuntu kwari uguhina kugira ngo mugenzi wabone aho yicara amazu yari yuzuye hano hanze ibibinyinya byuzuye ari abantu benshi cyane twahamaze iminsi myinshi twarahahungiye urumva twabanje kuba muri situation itoroshye bavuga ngo ntihagire abantu ngo babiri cyangwa batatu ngo bahagarana mu mugoroba bigatuma tujya mu ngo ababyeyi bakatubwira ati ntimusinzire isaha n'isaha turababyutsa bo bakarara bicaye gutya bumviriza bumva abantu bagenda ariko bwatagakoma turababyutsa ubundi bakatubuza ntituryame tukarara ku gasozi dutegereje ikintu gikoma ngo rero twabaye muri iyo situation tukiri iwacu mu ngo hakaba igihe tuvuye mu ngo tukirirwa ku musozi famiye zose ni nka n'abana n'iki tukirirwa ku musozi bavuga bati ibitero byaje byishe kwa kanake biturutse aha tukirirwa ku musozi igihe cyaje kugera bafata umwanzuro wo ngo duhungire kuri paruwasi twebwe twahaje tuhasanga abandi bantu benshi kuko hano hantu ari abantu badukikije ari nabo muri Kigali mbese utu turere tudukikije Bugesera Ntongwe hose utu turere tudukikije bose bahungiye hano bari bahari barahadutanze abakure cyane nk'aba Bugesera bo twarahabasangaga kuko twahageze abantu bamaze kuba benshi twahamaze igihe noneho nagira ngo nkuko bivuze uti twasanze abantu bamwe na bamwe barahadutanze gerageza gusa nk'aho wibuka igihe mwahagereye wibuke niba hari nimugoroba cyangwa se hari mu gitondo uduhe ishusho y'ukuntu wasanze ibintu byifashe niba hari n'abantu uzi utubwira uti nahasanze imiryango n'iyi n'iyi mbese umuntu utari uhari mubwira uti narahageze mbona ibintu bimeze bityo murakoze twahageze ari nko mu masaha ine z'amanywa tuhagira tuhasanga abantu benshi twahasanze ari imiryango yacu yari iri muri Ntongo aho mama avuka yari yahageze harimo nyogokuru ba marume abatante bavindimwe na mama bari bahageze turahabasanga nabo bavuye za Bugesera n'ahandi twabasanze hano mu by'ukuri warahageraga ukikanga hari abantu benshi cyane benshi benshi kandi hari ikibazo cyo kutabona ikintu cyo kurya cyangwa cyo kunywa kuko bari badufungiye amazi utabona n'ahantu ujya guhaha abantu hano epfo ku isoko haba ujya kuvoma ku mugezi bidashoboka niyo situasiyo yari iri ahari abantu benshi ariko bafite ubuzima bugoye musanze abantu bari bahari bari bafite iki mwebwe mwahageze mufite iki urumva twebwe twarabyiteguye ariko ku buryo utabona ikintu uterura icyo twabashije kuvana mu rugo ni inka twashoreye inka wenda ubasha gufata n'imyenda nicyo kintu gifatika kandi nicyo kintu nabonye twahagurukanye mu rugo tubasha gupakira imyenda mu bikapu iyo dushoboye n'inka data arazishorera twebwe icyakora izacu ntabwo zagumye hano yahise azijyana kwa muramu we hari hepfo abariho azishyira turagaruka tugumana n'abandi hano
So mwakiriwe nande byagenze bite muhageze niba ubuka n'amatariki mwahagire batubwira hano ama amatariki rwose yuretse ayo numva nabandi ngewe nayo nzi icyo mbasha kugereranya na masaha n'ikirere kuko ngo nimba twarahageze bisa gutya hari saa 10 nanjye nakugeranyije ko twahageze ari saa 4 ariko sinago njye nibuka umunsi kereka ni refereye no kubandi naba numvise uko bambwiye ariko ngiye nago namenya ngo hari kwa kanga cyangwa itariki yiye twahageze rero twakirwa nabo bande bahaduse twahasanze nta muntu umuyobozi wabagahare ngo barure ngo baje ntawe wakirwaga nabandi bakagushakira ikintu mwegerana nimba ari uwihengeka karyama mukegerana famiye zacu abahadutanze twabasanze mu kiriziya gishaje hariya hepfo cyari kiri hariya hepfo watsiriya nzu niho twabasanze bagerageza kwegerana natwe tujyamo ugereranyije wasanze nk'abantu bangana iki bari benshi cyane kuko hano hanze hari hoziye nk'uko mbikubwira wone ukuntu iki kibuga kingana urabona ukuntu na kino kiriziya kingana na hano mu kibikira bari bahari no muri kiriya kiriziya gishaje bari bahari no muri za karahepfo hari amashuri bitaga karayimyuga hose hari harimo abantu mu by'ukuri ngiye mbona bararengaga n'ibihumbi 50 bari benshi cyane nuko rero murahabaye tubwire rero umunsi mwaje gutererwaho mukicwa mutunyuriremo muri make ukuntu ibintu byagenze aha hantu ubundi tugeze aha ibitero byazaga buri munsi kigaturukaho gishatse kwajya kumva ngo hari igitero giturutse mu kinga kitereye hano abagabo bose bagahita bagenda ejo ngo hari igitero giturutse aha ubwo bagahita bagenda hano igihe umunsi umwe hazaga ibitero byinshi bitandukanye ku munsi wa nyuma kuri 25 niho haje ibitero biturutse impande zose kandi urwe bari bitabaje niba navuga ngo n'u Rwanda rwose bari bitabaje n'impunzi z'abarundi zari hano hakurya nazo zari zaje n'abanyerunda n'abasirikare n'imbunda kuko hano havugiye imbunda cyane amagrenade byaturutse ibyo bitero bikomeye byabo baturutse za runda ariko n'abaturage baturukaga igitero hano ikindi hano ikindi hano ibitero bidukubiramo hagati ku buryo utabonaga ahantu nyura wasazaga imigera nyura aha baramwicaga unyuze aha bakamwica gutyo bahita baza batwinjiramo rero urumva bari abantu benshi bafite intwaro zikomeye zirenze ubushobozi bwacu twarwanishaga amabuye kereka imbunda imwe bari baratse umupolisi mu gitero kimwe cyari kije nta kindi kintu twari dufiteretse abagabo bafataga amabuye abitwaje amacumu ariko ntabwo yabafite afite imbaraga kurusha amasasu na za grenade noneho nk'umuntu wari uhari wagerageza kutubwira uko isura y'abicanyi yari imeze se bari bameze bate gerageza gusa nk'aho utubwira uti badutera hari mu masaha ya naya nabonaga abantu bameze gutya na gutya mbese nge nkanjye utaraha ube wambwira uti ibintu byari bimeze muri ubu buryo mu by'ukuri uwo munsi hiriwe haza ibitero buri kanya bidahumeka haza ibitero igiturutse aha bakana ko barapfuye kuko ndibuka uwo munsi hari ibitero byari byaturutse aha aribyo bishemo data wacu twagakayitare mbese byazaga buri munsi ariko kuri uwo munsi byiriwe biza ariko bigije amasaha ya saa 9 ngiyengereranyijeho amasaha yari ageze hari nko mu masaha 9 harimo kugutuvura dukeya tw'utujojoba tugiye ko twarasohotse birangiye abagabo bari bari kurwana baje nabo bavayo baraza tugiye kubona tubona baraje bati nimugende mwicare nimutege babice cyangwa mureke umuntu wese yiruka nkaca washatse ariko birarangiye mbese yari nk'impande nk'imperuka ituvugiyeho buri wese ubuzima bwe abona yaburekuye bwamucitse ubwo nyine twagiye kwirukanka duhura na marume umwe aratubwira ati nimusubire mu kiriziya mugende muryame mwikwirukanka mama nawe aradufata atubuza kwiruka aradufata agenda dushyira mu kiriziya hari hepfo niho twari turi nk'uko nababwiye turaryama baratema mu by'ukuri baratemye bigezaho mu kagoroba batema wumva induru wumva imiborogo twageze aho turananirwa kubera kubika inda kuri sima ibintu bikomeye noneho hari igihe uba muri situwasiyo ikomeye ukagera ku kumvura yakiriye ukirebera njye nageze aho ndabyuka ndebera mu idirishya isura yabicanye narayibonye basaga nabi bari bambaye amashara n'imicaca kambara amashara mu ijosi no mu nda kambara n'imicaca hano ku maboko bari bafite isura iteye ubwoba
nararungurutsemo ndareba nahise nkubitana n'umudamu w'umugabo witwaga Kamana wari utuye hafi yo kushoraho twigaga yari afite umudamu w'umwarimu witwaga Rugunda na wigishaga aho ngaho bamwishe ndeba n'amaso yanjye ari muremure cyane ahagaze utwana twe tumufashe tumuzengurutse yateze amaboko gutya asaba imbabazi ndeba ndi mwidirishya amaboko bahita bayakuraho bakweho amaboko bahita bakuraho n'ijosi umurambararo we waguye ndeba cyari ikintu gikomeye n'utwana twe twitwaga twa Glorioza badutema ndeba byari ibintu bikomeye bari bahindutse nk'inyamaswa kubabona bari bahindutse nk'inyamaswa ubwo hasi bamaze kwararika barungurukamo aho turi turyamye kuba bari bateyemo grenade hapfamo bake undi warungurutsemo aba ngo wagira ngo ni seminare nkuru yo mu Nyakibanda sinari nanahazi niba haraga abantu benshi simbizi ariko nuko situation yari meze yari induru n'amasasu n'imiborogo nuko byari bimeze igikorwa cyarimo gikorwa n'abantu bicwaga kwari ugusenga kuko ndibuka umuntu waje gufata birarangiye imbaraga zacu zirananiwe hari ikinyinya hari hepfo hari harimo abantu bafatanye ku ruziga gutya harimo abakobwa bitwaga ba Mukankusi ba Maria bo muri famiye bari abarokore icyo gihe bakijwe bari bakoze uruziga barimo basenga n'utarabizi yumvaga iby'abandi bavuga hari akabivuga buri wese yaravugaga mana kuko wumvaga buri wese nyine atakambira ubuzima bwe yumva ibyo birangiye ibisigaye ari byo ku mana nta kindi bakoraga ntawe nigeze numva tukana ntawe nigeze mbona abyuka ngo bakubite cyangwa batuke buri wese yavugaga asenga nta kindi bari barimo gukora muri izo ngorane baraborogaga barira basenga muri izo ngorane zose rero mwahuye nazo watubwira ko ari iki kintu cyakubabaje kurusha ibindi turi hano igikorwa cyambabaje nabonye n'amaso yanjye no kubona batema umuntu bwa rugambere ngiye mbona umuntu upfa nari ntarabona n'uwipfishije n'amaso yanjye ntaramubona ariko kubona umuntu atema undi muntu cyari ikintu kikwetona ukumva uri kanze numvaga hari isuvuye mukajya mu yindi utarusanzwe urimo ni ikintu cyanteye kwikanga ntinda no kucyakira mu mibereho yanjye na nyuma ya Jenoside natinze kucyakira Ese urumva hari ikindi kintu cyagukomereye muri icyo gihe ikindi kintu cyankomereye ntashobora kwibagirwa no mu bwonko bwanjye naho naba nsinziriye bubabu ifoto yabwo yanze kubirekura twebwe ubwo twavuye aha mama ari we wakomeretse gusa turagenda rino shyamba ryose mureba hakurya hari irindi twaryiriwemo turiraramo bagaruka gucuza badusanzemo turakomeza iryo hakurya turiraramo kabiri barabimenya ko turimo turakomeza ariko wenda ntatinze ko twagiye musambira turongera turagaruka tugeze hano haruguru mu ibungo situation yabayeho nabashije kuyivuga vuba aha ubundi yari situation inteye ubwoba kubona umubyeyi wawe bamwambura imyenda bakamucuza uri umwana muri Rwanda bakaducuza cyo twambaye byose ni kintu nikanze ntari nigeze mbona mu buzima bwanjye ikindi cyakabiri none gikomeye cyatubereye waho ubwo bari batujyanye ku cyobo bitaga CND bagiye kutujugunyamo cyanteye kwikanga cyane bafashe musaza wanjye twari turi kumwe mutoya wakurikirwaga n'undi wonkaga mama yonsaga babanje kwica abahungu baramufata bamukandagira ibirenge bari bafite imiriri irimo imisumari barayimukubita mu mutwe uvamo ibice bitatu imyasi itatu y'umweru amaraso yaje nyuma ubundi rumwe uwo mweru rero ntabwo ujya ushira mu mutwe wanjye n'iyo myasa y'umutwe wa musaza wanjye ntabwo ujya inshiramo ndayibuka igihe cyose no kubasha kubivuga mbivuza ubu ariko ubundi impuramo ni ikintu cyankomerekeje cyane ku mutima watubwiye ko mwabashije kuva hano muragenda ese abicanyi bamaze kugenda wagize amahirwe urarokoka wabwira abantu ko muri icyo gihe abantu bamaze kwicwaho noneho ahari hameze hate mu by'ukuri kuko nta bapfira gushira barishe bageze aho barananirwa kandi babwiye ko bari benshi imodoka zarazaga zigasuka zigasubizayo abaturage b'ina bari bazamutse n'imihoro batateze baturutse impande zose bari benshi ariko ibaze ko bishe bakagera aho bakananirwa
abari muri kiriziya gishyashya barabakingirana natwe twaremo hepfo bamwe grenade zari zabafashe ariko abandi babasha kubyuka mari bazima ndibuka umwe ni wabyutse akajya ahamagara natwe mama arabyuka akaduha araduhamagara asanga turacyariho twasohotse turi abantu benshi benshi rwose ariko ubwo bamwe bahise baca uno muhanda wose babicira hano imbere mu byapano muri usanga agasantre twebwe duta duca inyuma tukomeza ishyamba nyine abandi bagenda babicira hirya no hino ariko ubwo icyo gihe abicanyi bakimara kugenda nabwo hari induru y'abantu bataka barashwe basaba amazi ukajya kumva ku mwana arataka mama amazi kumva umuntu avuze ati ubwo bamurashe batuwo barashe asaba amazi agira inyota twebwe ntabwo twari tubizi ariko hari imiborogo kandi no gusohoka ndibuka twarasohotse kwari ugukandagira imirambo wagira amahirwe wabona ukandagira ukanyerera amaraso kuri simaranyerera cyane ukanyerera ukikubita hasi no hanze kugira ngo ugere hariya kwari kugenda ukandagira imirambo kwari ukubona imirambo iryamiranye abo baciye amajosi abo baciye amaboko kwari uko byari bimeze nubwo bishe twavuye mu gicuku ko bagiye bwije ariko hari umwezi ku buryo wabonaga umuntu ukabona disiyo twari turi kumwe kare disiyo twari turi kumwe nuko situation yari imeze twasize hari abakiboroga hari abarimo basamba abapfuye n'icyo kirere buri wese nyine yikura ashaka ahungira ubutumwa bwihariye nabaha byose nabwo maze kuvuga gutyo hari abaciye mu bikomeye wenda bindusha byanjye cyangwa bitewe n'ukuntu abyakira ariko ntabundi uretse kubabwira ko bagomba kwiyubaka bakiyubaka bagakomera ntibaheranwe n'agahinda bakubaka ubuzima bwabo kuko hari igihe ugira ubwihebe no gukora bikakunanira ariko numva ko tutakagombye kunanirwa gukora twakagombye kugerageza umuntu wese akabasha kugira ikintu yakwigezaho numva ari bwo butumwa bwihariye naho abantu bacitse ku icumu bwo kutiheba bwo kumva ko imbere hashoboka kwaba heza hakaremwa n'icyizere kandi ikindi kintu numva nababwira bakagerageza gusenga ni ikintu cyamfashije kandi ni ikintu nkunda mu buzima bwanjye cyangwa se mu mibereho yanjye ya buri munsi cyagiye kimfasha ko hari igihe ibintu bawumva bikuremereye ariko wasenga ukumva ubibwiye Imana kandi ukumva irakumvise ukumva uranaruhutse ku mutima urasenga ukumva Imana irakumvise kandi ukumva uraruhutse nacyo buriya ni ikintu cy'umwihariko numva wenda abantu benshi ibyo byose bakiza ariko nakibabwira ko gusenga kuraruhura kukurinda kujya mu bwihebe ukumva ko burya Imana irakumva.